Jovite ntacyo dupfa ariko dupfa amanyanga mukoresha muri bibiri. Ni icyo ngicyo cyonyine. Ku rutonde rwa RDB ugaragara ufite imigabane ine. Twebwe duskiriningu rutonde tukavuga ngo abantu bishyuye twakugaragaje ugaragara w'umugabane umwe. Udufasha usobanura inteko rusange. Inama y'iyi kampani yateranye tariki 22 z'ukwa 12 mu 2022 yari yemeje ko inteko rusange y'iyi kampani ya SDU igomba guterana mu kwezi kwa mbere 2023 ibyaje gusubikwa na RDB babyimurira muri uku kwa gatanu aho byari biteganyijwe ko iyi nteko rusange y'abanyamuryango yari guterana ku isaha y'isaa 8 ibyaje gutungurana iyi nteko rusange iteranye ku isaa 10:25 bikira saa 11 z'umugoroba kongo bari batangiye gukura makabo karenge ibitahi iyi nteko ikimara guterana itangaza makuru ryabanje gukumirwa n'abakozi ba RDB babisabwe na bamwe mu banyamuryango batunga gatoki ko bari baringa abanyamuryango ntibahwemye gushyira intoki hejuru bagaragaza ko umuyobozi uyoboye iyi kampani ahari nibyo arimo kubwira abaje gukemura cyangwa se gushyira ku murongo abanyamuryango bemejwe b'iyi kampani ndetse n'abafatwa nk'abaringa bagashyirwa hagaragara atari cyo kirimo gukorwa kuko n'uyiyoboye yashyizwe mu majwi ko yaba yarafashe imigabane ine iri baringa mu gihe uwo yishyuye ari umugabane umwe rukumbi. Mu bintu byose bimaze kuvugwa turi kudiskitaho hano nta nubwo twakagombye kuba tudiskita nk'abanyamigabane kuri 29 hafashwe icyemezo cyari cyafashwe kuri iriya nama bingingiye abantu ni nko kwinginga aravuga ati abantu twatangiranye mukaba mwaratanze amafaranga yo kwiyandikisha mukaba mutaruzuza umugabane kugira ngo mube abanyamigabane bemewe kugira ngo mwuzuze umugabane w'ijana muhawe uburenganzira n'abandi bose bari basabye kuba abanyamigabane yuko itariki 28 nta muntu uzongera kujya umunyamigabane azaba harangije kwishyura abantu baravuga ati se ko nta kazi dufite bigende gutyo aravuga ati nimuze muri kampani akazi karahari mugakore mwishyura umugabane hariya hari mu kwa 12 hari hariho amezi abiri kwezi kwa mbere n'ukwa kabiri kwari ukuvuga ngo ukoze mu kwa mbere nyine wa wundi ushaka kwishyura umugabane azakore yenda bamwishyure mu kwa kabiri ariko ku itariki 28 he kugira undi munyamigabane wongerwamo icyo ni icyemezo cy'inteko rusange nta hantu na hamwe cyari cy'inteko rusange uwari kwandika n'undi yagombaga kwandikira inteko rusange iyi dosiye babohereje kuri email ejo ni bya bindi bakora ka raporo ukabura kugira uti mbuzi uko ngira reka nyimwoherereze aho kugira ngo nicare nta mwoherereje urugero ndabitanga reka mbivuge rwose ndahagaragara Jovite ntacyo dupfa ariko dupfa amanyanga mukoresha muri bibiri ni icyo ngicyo cyonyine ku rutonde rwa RDB ugaragara ufite imigabane ine twebwe duskiriningu rutonde tukavuga ngo abantu bishyuye twakugaragaje ugaragara w'umugabane umwe udufasha usobanura inteko rusange kwerekanya abantu bagiye bandika ukerekana n'abantu bagiye babahereza mu ntoki kuki utavuga abantu bari ku rutonde rwa RDB bafite imigabane 6 kandi barishyuye umwe aho iyo migabane yindi mwayishyize ejo bundi mutanga raporo muyiha RDB kuko uyu munsi wa none mu bantu 206 tubabwira twemera nk'abanyamigabane n'abantu bicaye bagafata amafaranga yabo bakayajyana kuri banke historique bankeri ikaberekana amazina ye iyo ugiye muri historique ubona igihe yishyuriye amatariki n'amafaranga yishyuye byaje gutungurana aho ino kampani isa nk'aho yacitsemo ibice bibiri igice gifatwa nk'icyemerwa na perezida kigakora presentation itigeze yishimirwa n'igice cya kabiri nacyo cyaje guterana kigasaba ko cyagagombye gushyira hagaragara ubugenzuzi bwabo bwakozwe ibyemezo byagiye bikoreshwa mu guhindura no kuvugura urutonde rw'abanyamigabane ibyinshi n'ibihimbano ntabwo ari ukuri numvaga naha mugenzi wanjye niba mutwemereye ko dupresent ibyo bintu tukabibereka kugira ngo ukuri kujye hagaragara ku mugaragaro cyubahiro akadufasha
tukerekana ibyo bintu uko byagiye bikorwa. Ibi byatumye bamwe mu banyamuryango bagaragaza ko ngo imigabane yabo yaba yaramaze kuribwa, bahebera urwaje bakuramo akabo karenge. Ubwo twakuburaga ibirenge aho iyi nteko rusange yari iteraniye ku isaha 12 zirenzeho iminota 10, iyi nteko yari igiteranye ariko bigaragare ko bamwe mu banyamuryango nta kizere na kimwe bari babifitiye, ngo kuko nta gisubizo n'iki na kimwe RDB ishobora kuza gutanga gifatika cyangwa cyafasha abanyamuryango bavuga ko bariwe. Impamvu zibi ngo nuko bakagombye kuba baje bagaragaza raporo nkuko bari kuyimurikirwa, ariko ngo bagasubiza ikibazo rudubi. Ibyo basaba ko izindi nzego zakagombye kwinjira muri iki kibazo mu rwego rwo kurenganura abanyamuryango basaga 200 bavuga ko imitungo yabo yamaze gutikirira muri iyi kampani. Amakuru mashya cyangwa se akarengane kagaragazwa n'abamwe bwo kazaba kamaze guhabwa umurongo, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cataha. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndi Ndahiro Valensi papa. Ubu ngubu twamenye ubwenge. Eba nk'ubu ngubu nanjye nabyariye iwacu, ubu niga gusukamo hano. Bewe mu byo vuba ngo kudushuka ntago byabura, kuko iyo byawe ufite 17 baba baragushutse. Rukuzaya birinda bakifata bajya muri ibyo bintu bajyana mu bishuko bagakora ibyo bagomba gukora, niba ukwiga ukiga ukiteza imbere akora kujya mu bintu byaguteza ibibazo. Akarere ka Rubavu nka kamwe mu turere tw'ubukerarugendo ni kamwe mu karere kitabirwa n'abantu b'ingeri zose baturutse imihanda yose. Ibituma bamwe mu bana b'abakobwa bavuka muri aka karere bahura n'ikibazo cy'ibishuko bya hato na hato, ngo bakisanga baguye mu busambanyi bibagiraho ingaruka zo kubyara ari bato, abandi bagacikiriza amashuri. Bamwe mu baganiriye natwe bashimangira ko bamaze kwisobanukirwa batagomba kwishora muri bishuko bya hato na hato, ngahubwo bagahitamo kwiga umwuga wo gutunganya imisatsi nka zimwe mu ngamba zabafashije kwisobanukirwa ndetse no kwikura muri iyi ngoyi yo gushukwa n'abagabo ba hato na hato. Byabize kuzandirwa ndi kugenda gahunda zidafite akamaro, nkagenda kwa kuryo nkora kubunda tanirirwa hano akora mataha mukazi gakuriwa dukugenda. Nta kintu mvuze ku byo yavuga ati akiri ibi ngibi dukore bino na bino, nta kintu yawe kuriwa ari kunjikisha. Ndi utagushuka umusore cyangwa umugabo? Wewe mu byo vuba ngo kudushuka ntago byabura, kuko iyo byawe ufite 17 baba baragushutse. Ingamba mfite nizo gukorera umwana wanjye, dore nguyu ndi kwiga gusuka ubona ko bimeze neza ubu ngubu. Ubona impamvu abakobwa benshi bashukwa muri ubwo buryo biterwa n'iki? Tuba tukiri muri adolesi, mbese iyo bakubwiye ngo bakujyane ku mazi kwita wemera. Bakomeza bagira inama urundi rubyiruko rw'abana b'abakobwa bakihura n'ibishuko bitandukanye bikabangiriza bakiri bato. Kuzaya birinda bakifata bajya muri ibyo bintu bajyana mu bishuko bagakora ibyo bagomba gukora, niba ukwiga ukiga ukiteza imbere akora kujya mu bintu byaguteza ibibazo ubuzima bwawe bukangirika. Ni ikibazo ariko ni uko baba batagiye mu nama, hari inama z'akarere, hari inama z'abana nyine bakabagira inama. Iyo babigiyemo ibyo by'urushuko birarorera, bakajya mu ishuri bakamenya icyo bagomba gukora, ntibirirwe bigira ba mayibobo, kuko ejo birabagora, babura uko barera b'abana bikabananira. No kubyara ari umuntu ari mutoya biravuna cyane. Bajye birinda, niyo nama nabagira. Birinde aho banize hose, birinde bamenye ngo bakore gutya, ejo umubabaro w'umuntu ni uwumenye. Kuko iyo bamaze kubyara bato barababara cyane, kandi ntawe baririra, nta n'uwo babibaza. Ubu ngubu inama nabagira ni uko bakura amaboko mu mufuka bakigira imyuga. Ko ntabwo navutse nzi ko nziga gusuka, ubu ngubu nibyo ndi gukora. Nabo bagombaga gukora ibyo bashoboye, kuko n'ubu ngubu leta yarabyoroheje. Sigaye zakavuga urubyiruko iradushaka ikadukoresha nk'inama, ikatubaza nk'ibyo dushoboye gukora tukaba twabikora. Oya, inama nabagira ni uko bava mu bintu barimo, kuko ntabwo ari byiza nta cyiza cyabyo. Bakihangira umurimo bagakora, bakakwishorashora mu batorese. Baguye iki muri iki gihe ko nta kintu gihari?
Ese nabo muri giye nakintu bafite. Ese bafite iki? Sibabuzukuru. Ku murongo wa telefone tuvugana na Ishimwe Pacifique, umuyobozi wa kakarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, yadutangarije ko uru rubyiruko rw'izimyuga barwifashisha mu kugira inama abandi bakobwa bakishora mu ngeso zitari nziza, kandi ko buri mwaka hari n'icyo babafasha mu rwego rwo kwiteza imbere. Si buri mwaka tugira ibikoresho dutanga ku bana baba barize imyuga. Ndetse abo ngabo tunabifashisha ku gutanga ubutumwa cyane cyane ku bana b'abakobwa baba barabyariye iwabo, kugira ngo batongera ahubwo noneho bakadufasha kubasubiza mu buzima busanzwe, aho bajya mu matsinda atandukanye bakabashishikariza nabo kwiga imyuga nk'uko bayize, bakajya mu makoperative, kuko iyo bagiye muri iyo mirimo bituma batongera kubona bya bindi bararikiraga cyangwa se bya kudahura cyane na bya rushuko byatumye babyara, ntihabeho kongera kuba yabyara ubwa kabiri, kuko iyo bibaye gutyo ihita bigira ingaruka zikubye ku muryango, kuko hari n'ubwo imiryango idahita ishobora kubyakira kubihanganiza iyo bibaye ubwa kabiri. Bisaba rero kubahora hafi, kubahora hafi. Hari gahunda yo muri weekend ibaho icyo navuga ngo ni amasomo bahabwa kuri za centre de santé abasobanurira ubuzima bw'imyororokere mu buryo bwimbitse byisumbuye ku byo babona ku mashuri, ku bigo by'amashuri, za nyigisho bahabwa n'abamasenge n'inyigisho bakura mu cyumba cy'umukobwa. Ibyo byose iyo tubikomatanije rero abantu bakagira ubumenyi, ni wo ubona hari ababisimbuka ntibibagireho ingaruka nubwo bwose n'imyaka yabo bigira mu ruhare. Hari imibare runaka yabo mwabo mumaze gufasha n'umusaruro bimaze gutanga? Buri mwaka tugira abo dufasha tuba twa navuga ngo baba baragaragaye mu mirenge itandukanye. Muri uyu mwaka twari turi kwita ku bagera ku 158. Hari abari mu mashuri bisanzwe, hari abari mu mashuri y'imyuga, ariko kubera ko haba hakirimo n'aba wenda n'abafite utwana dutoya bidakunda ko ahita ajya mu mashuri cyangwa se ko ahita ajya mu myuga cyangwa hari ibindi yakora, uwo turamutegereza ariko tugakomeza kumukurikirana tugira ngo atongera kugwa mu makosa yaguyemo, ariko cyane cyane tunamufasha umuryango kumva ko nta shyano ryaguye, ko bakwiriye kugira uruhare kumwitaho kugira ngo atagira ibibazo na wa mwana yabyaye nawe akagira ibibazo bishobora kuzamugiraho ingaruka mu gukura kwe, nawe akazagwa muri ya makosa cyangwa se akazagira ibindi bibazo bitandukanye akaba umutwaro ku muryango ndetse no ku gihugu. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwaboneho kugira inama ababyeyi usanga batoteza abana babyariye iwabo, kibingibi batakagombye kuzajya babikora, ahubwo bakagombye kubumva bakababa hafi bakagirwa inama ndetse bakaniga imyuga yabateza imbere mu rwego rwo kubahumuriza kuko ejo habo habakiri heza. BTN TV mu karere ka Rubavu, Ndindahiro Valensi Papi.